feri aya mavuta ya feri atuma feri itananirwa kwa kundi ubutwara moto ugasanga inyesi zageze muri aya makabure ayayo agenda agwisa aya makabure bigatuma moto itananirwa mu gihe bafashe urugendo runini ikindi iyi moto uyakiriza muri demara muri burayi demara bigakunda ikindi navuga kuri iyi moto iyi ni moto cyane cyane iyo uri mu mugi ntabwo ikunda gusaza vuba kuko iyi moto ni moto ubundi yakorewe abajene ni moto wakwifurizwa umujene wese kugura ku buryo ntabwo yamurushye ni moto yoroshye kuyitwara urabona ko iyi moto yaba mugufi cyangwa muremure kwatsa hari uburyo bwo kudemara hari n'uburyo bwo kwatsa ukoresheje kiki ariko uburyo bugezeho mu buryo bwo kuyidemara ibyo biba byoroshye mu kuvango rero karibu bamashe